mwaramutse muraho neza mwese ndishimye kuba ndi kumwe namwe uyu munsi bambwiye kandi ko bantumiye no mu kanya ko ari ukuganira niyo mpamvu ntari busome disikuru disikuru ntabwo ari ukuganira kuganira ubwo namwe amaherezo muri bugire icyo muvuga ikinshimishije rero muri uku gutumirwa hano no guhura namwe hano byavuzwe nyuma ya Ramadan habaho kwishima habaho gusangira habaho gusabana ari byo mwizihiza twese twaje muri ibi bya Eid al-Fitr ibyo rero bikaganisha noneho no ku mateka amwe yavuzwe hano amateka muri rusange y'amadini n'amatorero mu gihugu cyacu harimo n'idini rya Islam abayisilamu bagize amateka y'umwihariko bagira n'amateka basangiye n'abandi muri iki gihugu cyacu ariko ikigaragara cyane ni ibyo dusangiye twese kuriya gutotezwa kubuzwa amahoro kw'abayisilamu byabaye ku ruhande rumwe by'umwihariko ariko ku rundi habaho gutotezwa kw'abandi benshi ndetse ku buryo duhuriyeho ibi byose rero impinduka yabaye mu gihugu cyacu ni impinduka zijyanye n'imiyoborere na politiki igihugu cyacu ubundi nyine cyari gikwiye kuba gifite ariko cyabuze imyaka itari mikeya myinshi cyane ubu rero ni inzira yo guhindura ubuzima guhindura imiyoborere guhindura amatwara igihugu cy'u Rwanda kigatera imbere abanyarwanda bose bafite uruhare ntawe utotezwa nk'uko bikwiye n'ubundi byinshi mushimira bishimirwa kubera ko bitari bihari ariko ubundi iyo umuntu akoze igikwiriye kuba aricyo gikorwa ntabwo aba akwiriye kubishimirwa cyane kuko niko bikwiriye kuba bigenda ariko ibyo ko atari ko byagenze rero niyo mpamvu abantu ngira ngo bavuga bati habonetse noneho abakora ibikorwa bikwiriye
ariko ibyo nabyo bigatuma byatwibutsa ko abantu bose bakwiriye kubigiramo uruhare, bakwiriye kubyitabira. Ku bayisilamu rero, amateka maze kuvuga mwasangiye n'abandi ku buryo butandukanye mu gihugu cyacu. Kugira ngo bihinduke bizagomba ko namwe mubigiramo nyine uruhare. Kugira ngo u Rwanda ruhinduke, abanyarwanda bose bagomba kubigiramo uruhare. N'ibi by'amadini, kugira ngo minisitiri amaze kubivuga, n'abandi babanje kuvuga babitugejejeho, kumva ko tugomba gushyiraho uburyo amadini akwiriye kuba akora. Nta nubwo ari amadini gusa, ariko ubu turavuga amadini n'ibindi wenda ndaza kubigeraho. Amadini n'amatorero, ibyo ashinzwe ubundi birumvikana, nta n'udakwiye kubishyigikira. Ariko kugira ngo bigende neza, muri ayo madini ubwayo n'amatorero ubwayo akwiye kubanza agakora neza, agakora ibikwiriye kuba bikorwa. Uburyo bwashyizweho n'inzego za leta kugira ngo ibyo bifate umurongo muzima, byari ukubuza abantu, ntabwo biri mu bayisilamu gusa, cyangwa ntibyabaye mu bayisilamu gusa, byabaye no mu yandi madini n'amatorero. Ugasanga umuntu yihishe inyuma y'idini, inyuma y'itorero, ashyizeho ikintu kigamije inyungu ze no kwambura abandi. Ugasanga ibintu byose abantu ushatse wese ashyiraho, ni nko gushyiraho ahantu